Basuje mwese kuri Flow Kitchen and Creative, amahoro mumeze neza. Twagarutse muri gahunda yacu yo kwita ku buzima, kuganira ku mirire yacu, ibyo tugomba kurya kugira ngo bitugirire umumaro, kugira ngo bidufashirize imibiri tubashe kugira ubuzima bwiza. Burya ubuzima bwiza bwose buva mu byo turya, kimwe n'uko indwara no kuzahara nabyo biterwa n'ibyo turya. Biratandukanye rero ku buryo ushobora kurya nabi turabizi ukazahara, cyangwa se ukarya neza ukamererwa neza. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi nateganyije ko twaganira ku rubuto rwa watermelon. Watermelon irazwi cyane ahantu mu masoko duhahira, iriganje cyane. Ni gake wavuga ngo wagiye mu isoko uburamo watermelon. Ndetse n'akarusho zirera cyane inaha iwacu mu Rwanda, ushobora no kuzihingana ukazeza ukajya uzirya uzisaruye aho wazihinze. Reka rero tuganire kuri watermelon, turebere hamwe ibyiza ifasha imibiri yacu, uburyo tugirira umumaro iyo twayiriye. Nitumara kubisobanukirwa turabishyira muri gahunda uko tubishoboye, tujye tubishyira mu mafunguro yacu, kuko ni urubuto rwiza cyane. Ariko ibya watermelon rero biteye gute? Reka tubiganireho twumve. Watermelon ikungahaye kuri vitamine A na vitamine C. Vitamine C ikaba izwiho kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, ikazamura abasirikare, bigatuma umubiri wacu ubasha kwirwanaho mu kwirinda indwara zitandukanye. Umubiri ufite ubudahangarwa bwo hejuru, ubwirinzi bukomeye, ntago upfa gufatwa n'akarwara kabonetse akariko kose. Iyo wariye watermelon rero iguha iyo vitamine C, ikabasha kukurinda indwara, kuko ituma umubiri uzamura ubudahangarwa, ukaba ukungahaye ku bwirinzi. Watermelon kandi ifitemo na vitamine A. Vitamine A nayo izwiho gukora cyane ku buzima bw'uruhu no ku buzima bwiza bw'amaso. Iyo umuntu afite vitamine A mu mubiri we, uruhu ruba rumeze neza, ruba rukayangana. Umuntu ashobora kukureba akagira ngo uri umwana muto kandi ukuze, kubera uruhu rwiza rwabonye vitamine A, rukungahaye kuri vitamine A. Ndetse n'ibibazo by'amaso, kugira ibibazo by'ubuhumyi, kutareba neza, kudasoma neza, mbese ibibazo by'amaso byose, iyo ufite vitamine A utandukana nabyo. Iyo vitamine A rero tubonye ko naho dushobora kuyikura muri watermelon, nubwo hari ahandi henshi iva, ariko iyo ufata watermelon, iyo vitamine A nayo ubasha kuyigiramo, ugatandukana n'izo ndwara z'uruhu ndetse n'iz'amaso. Hejuru yo kuzamura ubudahangarwa, umubiri wawe ukaba uhagaze neza, ukaba wirinda indwara, ufite abasirikare bahagije. Watermelon tubonye ko inadufasha mu kugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari no gusaza, ndetse ikadufasha no kugira amaso akora neza, umuntu akareba neza nta bibazo by'amaso afite. Watermelon kandi yifitemo potassium ifasha mu gukora neza k'umuvuduko w'amaraso, ikaba yifitemo na vitamine B6 ifasha mu gukora neza ku bwonko. Birumvikana ko iyo ufata watermelon icyarimwe, vitamine C, vitamine A, none hakongeraho na potassium, tubonye ko idufasha mu gukora neza kw'itembera ry'amaraso. Umuntu ufata watermelon rero nta kibazo cy'indwara y'umuvuduko w'amaraso yateye zahaje benshi ashobora kwigiramo. Hanyuma kandi ufata watermelon, tubonye ko ubwonko bwawe bubasha gukora neza, ukaburinda umunaniro, ugatekereza neza ku buryo nta bibazo by'ubwonko ugira, cyangwa se indwara zishamikiye ku bwonko wagira, bitewe no gufata urwo rubuto rwiza rwa watermelon. Watermelon ni nziza cyane ku mutima, ituma umutima umererwa neza, ikawurinda indwara zitandukanye. Watermelon birumvikana ko iyo uyifata na za ndwara zose zishamikiye ku mutima izikurinda. Ni byiza rero, birumvikana ko ari urubuto rwiza. Niba urufata ukabasha kwirinda indwara z'umutima, urabizi ko ziri mu ndwara zikaze ndetse zizahaje n'abantu cyane, ariko watermelon ikabasha kuzirinda. Murabyumva rero ko watermelon
ari nziza cyane kuko ikora no ku mutima ikawurinda indwara ziwushamikiyeho. Watermelon ni anti-inflammatoire et diurétique. Ni ukuvuga ko watermelon igizwe n'amazi ku kigero cya 90%. Ikigiramo imyunyungugu myinshi cyane potassium. Muri garama 100 za watermelon dusangamo miligarama 300 za potassium. Irakungahaye cyane kuri potassium, kandi twabonye ko potassium ifasha mu gutembera neza kw'amaraso. Umva rero kuri urubuto rwa watermelon ushobora gufasha cyane kurinda umuvuduko w'amaraso bitewe n'iyo potassium rwifitemo, kandi noneho rukaba rwarwanya ikibazo cyo kubura amazi mu mubiri cy'umwuma, kubera ko urubuto rwa watermelon rugizwe na 90% by'amazi. Uranabyumva iyo ubiriye wumva ari amazi, higanjemo amazi cyane, ariko aryohereye ameze neza. Watermelon kandi ikungahaye kuri fibre zifasha cyane mu nzira z'igogorwa. Murabizi neza ko inzobere mu mirire badushishikariza cyane kurya ibiribwa byiganjemo fibre cyane, kuko bitugirira akamaro, bigafasha cyane mu nzira y'igogorwa. Iyo urya ibiribwa birimo fibre ntushobora kugira ikibazo cy'amara, kugira uburwayi bw'amara, indwara zishamikiye ku mara bituma amara adakora neza, harimo na constipation n'ibindi. Ntabwo ushobora kugira ikibazo cy'amara ufata ibiryo byiganjemo fibre. Fibre ni nziza cyane, tuba tuzikeneye kugira ngo digestion y'ibyo tuba twariye igende neza. Ushobora gufata ibiryo bikakuremerera mu nzira y'igogorwa, ukumva uragugaye, ukumva byanze kuva mu gifu. Murabizi bijya bitubaho cyane, ariko iyo umenya ubwenge ukamenya icyo ukora, ukavuga uti ubwo meze gutya reka mfate akantu karimo fibre, ugahita ufata nk'iyo watermelon, ubasha kumererwa neza, ya nzira y'igogorwa ikagenda neza, hanyuma umubiri ugatekana, kuko ibyo bintu byo kugara bihita birangira. Za fibre zifasha digestion, ibyinjira mu mubiri bijya kubaka bikagenda, n'ibisohoka bigasohoka byihuse, ukamererwa neza. Murumva rero ko watermelon ari urubuto rw'indashyikirwa, urubuto rufite akamaro, rukora ku nguni nyinshi z'ubuzima, tukabasha kumererwa neza. Mureke rero twese twirire watermelon, duharanire kugira amagara mazima, duharanire kugira ubuzima bwiza buzira indwara, tubeho dutekanye. Mwakoze, ciao ciao.